muri societe tubayemo abantu benshi bakunze kuvuga ko injiji mbi ari iyize ariko babivuga bahereye kuki ni kuki muvuga ko injiji mbi ari iyize bakandi nanone wenda mbere nanone twibutsa abadukurikiranye yuko uko twe twa turi buvuge siko wenda nawe ubitekereza ahubwo buri wese ari free nibitekerezo byanyu nibitekerezo byo gutanga ibitekerezo bya twebwe tuba tuvuga ngo ngende kuri ruhande rubanda ari kuri ruhande hanyuma nawe ukazatubwira side uherereyeho kushaka kwikubira n'abaduteze amatwi mukomeze muduhe ibitekerezo ariko muri umuntu nko nguwo ese ko yabikoze yagiye kwiba moto yarize kubera ko rega wikere gutinda mubi ntabwo nabyumva ntabwo nabyumva wowe rero akakanyu cyo gutugaragaza ko njewe nkukomvense cyangwa se ngutsinze bari mu ruhande rwa basenyuka bakagwa nkamo narawibabira reka ntabwo bishoboka turaza wenda yego ariko yanganuze gutsindwa wakukuje ibintu byo gutsindwa ikaze mu kiganiro mpaka ni cyo kiganiro ni kiganiro mpaka nyine nkuko warubivuze wati wagi kiganiro turimo turakora uyu munsi none se twebwe turi mu kiganiro mpaka ahubwo nk'ibisanzwe kuyihe cyano kuri Rubanda TV show Rubanda TV show bari kumwe nabandi turi kumwe na Rubanda afatanije n'iyo bita Rubanda nawo ngiye ni polepole nk'ibisanzwe polepole iyo bavuze polepole bisobanura iki buhoro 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 ahubwo mu cyongereza nabyo nzi n'ibindi bisobanura nange Rubanda mba nchatse kuvuga buri muntu wese ari kumwe natwe ariko buhoro buhoro ahubwo ngiye buriyo bavuze Rubanda iyo bavuze rubanda nubwo wenda atari cyo turi buganireho rubanda umuntu ahita abijyana mu buryo buri negative rubanda sha rubanda we sha rubanda oya ntabwo ari cyo twashatse kuvuga data ngita ntabwo ari cyo yashatse kuvuga aha noneho rero twagiye twikomereze ikiganiro cyacu sibyo yego wadufasha rero ukadusharinga ingingo y'umunsi ni iyihe niyo tugiye gusangiza abaduteze amatwi n'abadukurikije cyane nkuko twabyise ngo ni ikiganiro mpaka ni ikiganiro tuba turi buvuge cyangwa se ni umutwe w'ikiganiro twise ngo injiji mbi ni iyize muri societe tubayemo abantu benshi bakunze kuvuga ko injiji mbi ari iyize ariko babivuga bahereye kuki ni kuki muvuga ko injiji mbi ari iyize bakandi nanone wenda mbere nanone twibutsa abadukurikiranye yuko uko twe twa turi buvuge siko wenda nawe ubitekereza ahubwo buri wese ari free nibitekerezo byanyu nibitekerezo byo gutanga ibitekerezo bya twebwe tuba tuvuga ngo ngende kuri ruhande rubanda ari kuri ruhande hanyuma nawe ukazatubwira side uherereyeho cyangwa se uruhande nawe uherereyeho nimba rero wenda tuvuze ngo injiji mbi ni iyize ni ikiganiro mpaka bivuze ngo ngenda ashyigikira ko injiji mbi ari iyize hanyuma rubanda agashyigikira yuko ngo nta muntu waba ntabwo ari byo nta muntu wize uba injiji ese turabanze dusobanukirwe injiji ni iki ubundi iyo bavuze injiji ni umuntu ufite ubumenyi bwo ku rwego rwo hasi nimvuga ubumenyi bwo ku rwego rwo hasi ntabwo ndimo ndavuga ibyo mu ishuri ndatekereza ko wowe iyo ujya kuvuga injiji mbi ari iyize uhita ubanza kumva ko injiji mu by'ukuri ari umuntu utarize ntabwo ari byo uko umuntu utarize arakora akiteza imbere akagira byinshi ageraho ntaho wahera rero uvuga ko injiji mbi ari iyize uwize atera imbere yakoze utarize nawe atera imbere kubwo ibikorwa bye yakoze yego ushingira kuki rero uvuga ko injiji ya mbere ari iyize none se wowe wenda urakoze cyane kubanje no kubasobanura ngo injiji ni iki ngira ngo hari inoterime cyangwa se imvugo ijya kuza ngira ngo bavuze ngo ikintu cyo ukoze abantu bakabona atari bwo buryo wari bugikoremo usa nk'uwiyubagije cyangwa ubikoreye nkana ubigiriye nkana ubikoze mu buryo nkana ubishaka yego ndetse icyo kintu kikaba cyanagira n'ingaruka ku bantu benshi kuri wowe cyangwa ku bandi bantu bagukikije yego abantu bakakigaya sibyo yego ukagikora mu buryo runaka abantu batagomba kumva ko bubanyuze bakakigaya bakabifata ukundi kuntu birangira iteka bakwishitse injiji waba ubikoze warize waba ubikoze utarize nge mpamya neza ko impamvu akwita injiji bika habariho no kubarega bana babaye urumva rero twese turi injiji niba ari ibyo
Eh? Oya, kubera ko ntacyo ra. Okay, kano kanya rero. Nawe pole pole utarize, kwese turi injiji. Oya, umuntu abinjijire ga, nakubiye ngo umuntu abinjiji bitewe n'uruhande baguhererejemo. Kubatumirwa bacu. Umuntu wize, nge ndahamya ko umuntu wize ashobora kubinjija ahubwo nonoyo ikaba ari nayo njiji mbi, ugereranyije n'uwabinjiji kandi atarigeza ajyana muri rya shuri wowe wanavugaga. Aha, abinjije ate rero kandi yarize. Tutangire muri iyi minsi hari amashuri abana basigaye batangiye muri materinere turabyemeranyaho mego ukiga primaire ukiga secondaire ukajya kaminuza ugafata masters cyangwa maîtrise ukayirangiza ukaba docteur ugakomeza ukaba professor ni gute uzavuga ngo professor cyangwa se professeuri ni injiji yarize amashuri akandika ibitabo magana n'amagana yabinjije ate Shuti yanjye rero reka ngukeze ukuri we ndasengiye gutongura toki runaka ariko isaha n'isaha rwose uranabize reka ngwingero kwanza nsengiye sengiye ntinda mu mayira ndasanga ro nkurikiye ugasanga ro bavuze bakavuga tabwo we ni atubwa we ni we ni we njije okay uko biri kose nyine mpamvu twavuze ngo ibitekerezo by'umuntu abishyire hariya nashaka nyina anyita injiji nta n'uwo nje ni sinjije kano kanya ariko ngiye kukubwira ibintu n'ubikora vuga ibimenyetso ukaba waranize uzamenye ko ari wowe njije uzaburi injiji uri ninjije mbi yize Aha. Uti kuki rero? Yego. Niba kano kanya sibyo tuzi mu bihugu bitandukanye. Yego. Abantu baje biga amashuri y'ikirenga. Yego. No mu gihugu cyacu ndabishobora no kuba byanabaho, sibyo? Umuntu akaba yarize. Abantu bari bari umuntu ububashye batangira minerivare. Yego. Akaba ari umuntu usha muri societe, ako akaba ari umwe mu bantu uzagira akaba ari umwe mu bantu bazagira bazabimbarutso y'ibikorwa bibi. Yibikorwa bibi please umuntu yarize sibyo yego akaba nk'umuntu wa mbere muri iki gihugu waba ashinzwe cyangwa se akagaragarwaho n'ingenga bitekerezo ya genocide kandi koko wanabikurikirana okay reka ngwe n'urugero nyine aho ngaho umuntu w'ishuti yanjye umuntu w'ishuti yanjye yaretse gupostinga umuntu wari wambaye amakanzu kwa kundi baba bakoze graduation aravuga ngo reba iki gicucu cy'ikintazi ngo wakibona mu bikanzu mita no mita mvuga nti bro no kubera iki uyu muntu umututse gutyo umuntu warageje kaminuza ambwa ati kiri kigorye kaminuza se niki kuyarinjije yongeraho ngo mbihubwo mitangira ku gato cy'umvuga ngo injije mbi ni yizi kandi iyo mvugira nahari ngo n'abantu bakomeye bagiye banavuga ngo injije mbi ni yizi uretse nanjye yego kandi sinanjye sinabivukanye nabyumvishije gutyo ngo nanjye nza gukora analysis zanjye ngo nako ibyo binari byo noneho ya mututsi yashyizeho n'amagambo mabi cyane ndamukurikirana arambwira ngo ngomani ngo nuko ngo byarize za kaminuza gusa ngo uyu muntu ngo nubwo yize kaminuza ngo rumwe mu bantu bagize uruhare rwo kuba ba ngo ari mu gaco kamabandi ngo ari mu gaco kabagize bana ngo bishe wa muhungu ngo wacu ngo wo muri karitsiye ngo bamuziza ngo nimba bendaga kumutwara moto urebye ngo baramwishe bagambanira baramugambaniye ariko bashaka gutwara ikinyabiziga kimoto ndetse nta n'iminsi ngayishize wa muhungu bamukingwe imana imuhiro uko dashira yego kandi nuko kuri imana byarabaye pe Eh bamwe babo hari. Eh noneho ndashya nkumvisha ko udashatse kubeshya, sibyo? Nk'uwo muntu wari wambaye, wari wakoze graduation, wari umaze iminsi afite akazi keza ryoshye. Eh wari umaze afite akazi keza ryoshye. Wagira ingengabitekerezo we aragatsindwa. Okay. Hanubwo ari ninjije ahubwo numu se sinzi ko namwita. Numugome ni nyanga Rwanda ni nyanga abantu ega ubwo ntakwiye ntanakabeho sibyo okay birashoboka cyakabiri umuntu ukora ibikorwa nk'ibyo yarize ntabwo abikoze kubera ko yize ntabwo ari amashuri abimukoresheje ahubwo yabikoze kubera iki kubera ishobora kuba inda nini gushaka kwikubira uranyumva neza gushaka kwikubira n'abaduteze amatwi mukomeze muduhe ibitekerezo ariko mureho umuntu nk'uwo nguwo ese uko yabikoze yagiye kwiba moto yarize kubera ko rega wikere gutenda mu bintu ntabwo nabyumva ntabwo nabyumva wowe rero aka kanya ugiye guhita ugaragaza ko njyewe nkukomvense cyangwa se ngutsinze ariko bari bari mu ruhande rwawe basenyuka bakagwa nk'amo narawibabira reka reka ntabwo bishoboka eh turaza kurenda yego ariko yanganuza gutsindwa wakukuje ibintu byo gutsindwa nkatera nkakubita hasi unasambe ngo unagukuguru none icyo cyatse kuvuga nawe nkunze kurimo kubyumva wenda tureke ngo ngenga bitekereze tureke ngo yabagize gutya ariko nje urugero ngo hi fact ruzwi n'ukuba baranahari muri iki cyugo byanabayeho umuntu ugasangana yari umuntu ukomeye umuntu ukomeye abantu bakomeye benshi afashe microphone ashishikaje abantu gukora amahano vraiment ugira ngo suriya muntu yabaga ari umuntu ninjije
cyangwa ni umugome ah yego rero maze rero kangubwiza ukuri burya ubugome umuntu agira mu mutima we akabukora abantu bakabubona cyakana akanabwihererana kwizera ry'Imana ubujiji n'ubugome yego ni mixture ni kintu ta ni ibintu tapfa no kuvangura ntabwo ari ubujiji yego ubujiji yego akenshi ushaka kugukururira kugira ubugome kandi none buriya kugira ubugome ubwo ni nabwo bujiji bubi cyane bakugeza ubugome gutu ntabwo ariko ngiye kugushigikira ariko wenda hari cyo nange nabyumvaho warize ukarenzaho noneho gukora ibidakwiye wakwitwa injiji ariko ntabwo umuntu wakoze amahano nkayo burya bari injiji hobwo bari umutindi mubi abari umu muziko namuvuga burya rero maze rero wimufata nk'injiji rero ariko injiji bivuye mu kujijwa ugakora ibintu utagambiriye utatekereje wifata rero ubugome bw'indenga kamere wifata umutima mubi umunafite ngo bihuze no kuba injiji kujijwa urakoze cyane buriya ngo nukujijwa kujijwa cyo nshatse kuvuga wenda ngira ngo hari reka nkwereke ntaguca mu ijambo reka nkwereke ahantu injiji ya mbere yabiyeze yewe rubanda ndi docteur ugiye kunangira ibitekerezo byanjye buretse mbanze ngo aho byaba wabibona sibyo kuko wowe aho ingero watanze zose ntabwo nazemeye nakweretse ko ari ubugome bundi budasanzwe sibyo ikintu ngiye nakwereka ahubwo aho wenda bavuga ko umuntu wenda ari injiji tuvuge wenda umuntu yarize ngiye rubanda narize ndi docteur wenda aho kugira ngo nterushije kubona urinemo gutwe yego oya ntabwo ari icyo ngicyo ngiye kukabare nkweye icupa nagiye napanze kunywa dutatu nkweye 30 ejo musanze ndyamye muri rigore ndi kwinyarira cyangwa nitayeho n'amazira ntoki ibyo akaba ibyo byonyine twakwita ubujiji ubwo bwaba ari ubujiji ngiye nakubwiye ngo yajijwe yanywa nyinshi ngiye cyo nshaka kukubwira vangura ubugome n'ibyaha sibyo ubitandukanye no kujijwa icyo nshaka ngiye kukubwira sibyo kandi buri muntu wese wenda ageza yumva icyo nshatse kuvuga umuntu ufite ubugome akabukora abantu bakabibona bakwita umugome ariko buryo uzarebe ijambo rimwe abikubiramo byose aravuga ati aravuga ati sha uriya ni injiji kabisa ni umugome injiji akongera ibindi bintu bibi cyane ariko ntabwo injiji n'ubugome bundi burega buriya bijya bisigana bimeze nk'amatwi n'amabinga ahubwo icyo nashatse kuvuga buriya nawe umuntu yarize ni umugwiza atunga afite ibintu byinshi reka nkwereka indi njije yego umuntu iwanyu bagutanze wa minerivari yego urabizi ko twese dukura tugatangirirwa minerivari tukajya kwiga ngo tuzagira abo dufasha mani wajya kureba ugasanga umuntu yarize ishuri riramugaburira aho kugira ngo abe proud asubire mu cyaro cyangwa handi hantu afasha ababyeyi abakure mu buzima runaka ahubwo asanga uko arushaho kubyimba zaninda yihambirira munsi y'umukandara ababyeyi arabatsindagira mu kazu akazi ashiduka ejo bundi bamwandikira cyangwa bamuhuruza ngo ka kazu kagwiriye wa musaza na mukecuru dore babajyanye mu baturanyi nyamuneka atabara yarabyirengagije imyaka n'imyaka ubu ni injiji cyangwa ni umugome ariko uri gushaka kumvikana nshaka yuko ndashobora gutandukanya umugome n'injiji ariko ngiye ndi gushaka kukubwira yuko nakubwiye ko ubujiji n'ubugome ni ibintu bidasigana ni nk'amatwi n'umuntu ufite amabinga n'ubundi nta kuntu wagira amatwi n'ayo mabinga ngo kimwe kijye kigenda ukwacyo amabinga agenda munsi y'amatwi n'ubundi ufite ubwo bugome birangira bavuze ko uri injiji kandi nanone akenshi ubujiji bwinshi ubujiji bwo kwirengagiza gukora ibintu nkana bugutera kugira bwa bugome ugasanga ntibose wabivangura abaduteze amatwi bo barabyumva bate bakomeze baduha ibitekerezo noneho turebe ese koko injiji mbi ni iyize ariko niba injiji mba ari iyize bivuga ngo hari injiji ebyiri hari iyize n'itarize ni impamvu rero noneho hari iyize n'itarize ariko kano kaya twavugaga ngo yaba mbi fata injiji hari yego yize iyo njye wenda n'undi muntu n'abandi bantu erega iyo nimvuga abanyarwanda uzumve barugero ko bangwa ngaba yaranaciye n'umukecuru numva ubwo keretse kenshi mbi ni iyize koko ntombaze ubwo se uwo mukecuru wenda tureke natwe urugero cyangwa ubwo niyo akubonyemo injiji hoye kanjye nkubwira ko yarabivuze ku wundi muntu nka mvarise mukecuru bimeze bite umukecuru yabwiye ati wa mwana we ati ntabyo nkubwiye uzabyibonera injiji mbi ni iyize
Nuwa mchechuru oya nchisore ga wena je abantu se badukurikanye babwiwe n'iki ko nje nize nchiye ntabwo wite secondary ukiga kaminuza bikakunanira ukitahira ah naho uzaza koneza aho dusenga icyo cyo tukuvuga yego ngira ngo wacyumvishije kandi nanone yego twavuze ngo injiji mbi ni yizi ubwo wende umuntu abivuga gutyo yashatse kugereranya ngo hariya kuri ino escalator twashize umuntu wize agakora ibintu bibi bigayitse byuririra kuko bayariza amashuri kirenga tugafata undi muntu bisinjiji societe ya mwisinjiji kubera ibyo yakoze kandi koko wandi bugasanga nubujiji yabayinjiji completely sibyo ninde abantu bashobora kuza bavuga ati iki nacyo uwo ba blaminga cyane uwo wababaza abantu uwavugisha abana mangamba no kuvuga ngo ayiwe n'uyu koko wize n'ufite masters n'ufite professora uyu muntu koko ufite licence yego twebwe turimo turabaha ibitekerezo ngewe nabo baduhe byacu cyakubiraga ngo ndemeza ko uwababaza abantu uwatera abantu rurondogoro uwa iyo bimbwira gutyo mbere nari kubyemera aka ukambwira ko uwize akoze ibikorwa byo kujijwa agakora ibibi nutariza akabikora sibyo icyo gihe nibwo yagaragara nabi kubera ko yize hari uburyo abantu bamufatagamo je niko mbitekereza reka nguze kuri rero tutagiye kuri ego wamaze kuvuga ngo mbivuze gutyo ngo babyumve sawa urakoze cyane ngiyewe nyemerera dusoze nkubwije kuri babaringanije uwamvugisha menshi uwamvugisha ibintu byinshi by'amahangambure ngo na blaminga nuwaba yakoze ibyo bintu akagaragarwaho nubwo bujije injiji nabona ko ari mbirenze izindi zose nuwo muntu waba warize wabuduteje abantu wabutwandagaje wabandagaje buri muntu wese wageze mu ishuri wabandagaje minerivare wabandagaje ababyeyi bakigikira okay twibutse abadukurikiye ko turimo turaganira ku ngingo igira iti injiji mbi kwavugaga ko injiji mbi ari yize nubwo bwose ngena ndiri kuri side yanjye nawe ukaba kuyindi ariko byibuze wenda rukundi kunumvaga ko ariko dusoza ngiye nakangurira abantu kujyana abana ku ishuri ya ni byiza rega gahunda ya leta yeye bakabakurikirana bakiri batoya ari gahunda ya leta yo kurwanya drop out of school cyangwa se kurwanya ubu buryo abana bata amashuri ariko bakazirinda bakazirinda kuba injiji zize ibitekerezo byanyu rero birakenewe nkuko mukomeza kudukurikira no kutuba hafi mu gihe umaze gukurikira iki kiganiro cyacu ukanda he subscribe ugakomeza ugakora he kukazogera aha none wamaruka kunzogera ugashyira comment ugakora no kuri like wabishaka ugakora na share kugira ngo bigere ku bantu benshi ibitekerezo byacu bigere kuri mwari kumwe na Rubanda afatanije pole pole Ciao.